Reka nangire mbasuhuza mbifuriza ibihe byiza mwebwe mukurikiye uyu muyoboro aho muri hirya no hino hose hatandukanye. Nizere ko mwamaze gukora subscribe n'abatarabikora rwose mwakanda kw'iryo jambo kugira ngo mukomeze kugenda mudufasha kwaguka cyangwa se gutera imbere kuri uyu muyoboro. Twihuse rero tudatinze, reka twihute tujye muri aya makuru atugezeho kano kanya. Ibintu birahindutse cyane mu burasirazuba bwo hagati cyangwa se mu ntambara ikomeje guhanganisha Israel ifatanyije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Murabizi yuko bari gufatanya cyane muri iyi ntambara, barimo guhanganamo na Iran rero nayo ikaba ikomeje kugenda yihagararaho, ubona ko iri gukora ibikorwa bigaragaza ko nayo itoroshye habe na gato. Ariko nubwo bimeze bityo, ku munsi w'ejo hari hatangajwe inkuru yuko Israel yari yavuze ko yivuganye umunyamabanga w'inama y'umutekano ya Iran, Dr. Ali Larijani, akaba ariciwe mu gitero cy'ingabo za Israel zagabye Tehran mu murwa mukuru wa Iran. Ayo makuru rero Iran yari yanze kugira icyo iyatangazaho, ndetse benshi bakomeza kugenda bavuga bati se ibi birasa n'ibiri kuvugwa muri iyi minsi. Ibyari maze iminsi bivuga yuko na minisitiri w'intebe wa Israel yaba yarashwe cyangwa se yarishwe na Iran. Uyu nguyu akaba ari Netanyahu, Benjamin Netanyahu. Dore ko nabyo byari biri mu rujijo, nubwo mu minsi ishize yaje kwigaragaza afashe arimo yinywera agakawa cyangwa se icyayi. Benshi rero bakavuga bati byari ibinyoma, nubwo hari n'abari babanje kuvuga yuko yaba ari AI cyangwa se ari amashusho yakozwe n'ikoranabuhanga, ariko yaje kugenda abibeshyuza, ndetse ahita anatangaza yuko bivuganye umunyamabanga w'inama y'umutekano ya Iran, Larijani. Aha rero kugeza ubu Iran yari itaragira icyo itangaza ku rupfu rwa Dr. Ali Larijani. Uyu nguyu akaba ari umuyobozi nyine mu by'umutekano hariya muri Iran. Hanyuma benshi bari bakomeje kugenda bavuga bati niba koko ari byo byaba ari incamugongo, yaba ari inkuru y'incamugongo kuri Iran, dore ko nyine abayobozi mu ngabo mu mutekano hariya n'ubundi baba bakomeje kugenda bahashira. Murabizi ko minisitiri w'ingabo nawe yishwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bigakubitira ku kuba n'umuyobozi w'ikirenga wa Iran, Ayatollah Ali Khamenei, nawe yarishwe mu minsi ishize agasimbuzwa umuhungu we, nubwo kugeza ubu nawe atari kugaragara cyane mu ruhame. Nabyo bikaba bitari kuvugwaho rumwe, bivuga ko yaba yarakomeretse cyangwa se ngari kwivuza ibikomere byaba byaramubayeho mu gitero byabanje byahitanye umugore we n'umwana, bigahitana se ndetse n'abandi batandukanye barimo abayobozi bakuru muri Iran. Reka tujye kuri iyi nkuru rero. Kugeza ubu leta ya Iran noneho yashyize yemera ko umunyamabanga w'inama y'umutekano ya Iran yabo, Dr. Ali Larijani, yiciwe mu gitero ingabo za Israel zagabye Tehran mu ijoro ryo ku itariki 16 rishyira ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatatu 2026. Inkuru y'urupfu rwa Larijani yemerejwe kuri konti ku rubuga nkoranyambaga rwa X rwahoze ari Twitter nyine mu ijoro ryo kuri uyu munsi, ishimangira ko uyu muyobozi yasanze abandi bahowe Imana barimo Ali Hossein Khamenei, wahoze ari umuyobozi w'ikirenga w'iki gihugu, akaba yaraje kwicwa ku ikubitiro. Ubutumwa rero bwatangarijwe kuri iyi konti buragira buti: baturage ba Iran, Abayisilamu n'ababohowe bose ku isi, umukozi w'Imana yasanze umwami nk'uwahowe ukwemera. Ubwo nyine bavugaga Ayatollah Khamenei. Hariya koko mu bihugu by'Abayisilamu cyangwa se hariya bizera yuko uyu muntu apfiriye mu ntambara nk'uko nguko cyangwa se mu bikorwa nk'ibi ngibi, abahowe Imana kandi nta handi abayerekeje ari ukujya mu ijuru. Umutwe w'ingabo zidasanzwe za Iran, IRGC, watangaje ko mu rwego rwo guhorera Larijani n'umuyobozi w'umutwe wa Basij Gholamreza Soleimani nawe nyine wishwe, batangiye ibyo bikorwa kandi ko agomba guhorerwa uko byagenda kose. Ndetse Iran yatangiye icyo gikorwa kuko no ku munsi w'ejo n'ubundi nayo yakoze igikorwa gikomeye cyane, irasa kuri ambasade ya Amerika iri muri Iraq. Aha ndetse bivuga ko yangije ibintu bitandukanye ariko bitari byinshi, kuko kugeza ubu ngubu nta nubwo haratangazwa ko hari umuntu waba waraguye muri ibyo bikorwa, ariko yaharashe amabombe cyangwa se misile zikomeye cyane. Abenshi batangira kugenda bikangamo bavuga ko Iran nayo yaba ikomeje kugenda ikora ibikorwa bikomeye. Ariko rero sibyo nicyo ngicyo, n'ubundi Iran nayo imaze iminsi irasa Tel Aviv ndetse n'iyindi mijyi za Jerusalem, iharasa mu buryo bukomeye cyane, nubwo itaragera ku ntego nk'uko biri kugenda ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kubera ko nyine nka Amerika niyo imaze kwica abayobozi bakuru barenga 10, kuko kugeza ubu imibare ishyirwa ahagaragara igaragaza ko abarenga 40 kandi bari mu nzego zo hejuru z'icyubahiro bamaze kwicwa, biganjemo abo mu nzego za gisirikare cyangwa se mu mutekano, bamaze kwicwa n'ibitero bya Israel na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kandi n'ubu ngubu Israel na Amerika bakomeje kwigamba banavuga ko bari guteguza ibindi bitero bikomeye cyane kugira ngo bamareho cyangwa se inkingi za mwamba mu ruhande rwa Iran bagende bazikukumba zose. Aha rero nibyo bikomeje kugenda bivugwa
nabwo ariko ku rundi ruhande ku ruhande rwa Iran nabwo imbaraga aho benshi bari kugenda bavuga ko aho ziri guturuka ni mu gihugu cy'Uburusiya ndetse n'Ubushinwa. Ibihugu nabyo maruzi yuko birebana ayingwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nabyo bishaka kugaragaza yuko bitoroshye kandi bishaka kugaragaza ko Amerika itazakomeza kuba umwami w'isi cyangwa se nyine umuyobozi w'isi nk'uko Amerika ibyigira cyangwa se ikigira umupolisi w'isi. Bityo nabo bari gutanga inkunga ikomeye cyane kuri Iran bucece mwibanga, kuko bino bihugu bya Israel by'Uburusiya n'Ubushinwa ntabwo bikunze gutangaza ibintu byabyo mu itangazamakuru cyangwa se muri media, ahubwo Amerika niyo ubona ko igenda yigamba mu buryo nk'ubwo ngubwo. Hanyuma rero umuyobozi w'urwego rwa leta rushinzwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyine rushinzwe kurwanya iterabwoba NCTC yitwa Joy Kenti, we yatangaje ko adashyigikiye intambara igihugu cye cyashoje kuri Iran, ahita yegura. Inkuru yatangajwe ku mugoroba w'ejo, ndetse benshi bahita bavuga bati noneho ibi bibaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni ibiki, ko bisa naho ari ugusubiranamo cyangwa se gushwana bitewe n'iyi ntambara. Niwe umuyobozi wo ku rwego rwo hejuru nk'uyu nguyu afashe umwanya akegura mu nshingano ze, kubera ko Amerika yagiye mu ntambara cyangwa se yashoje intambara kuri Iran. Aha bita byumvikana yuko hari n'abandi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baba badashyigikiye Trump kuba yarateje intambara muri Iran, ariko abandi nabo bakavuga bati ibya Amerika ntabwo bamenya politiki yabo. Ubundi iyi ntambara hari n'abavuga ko yateguwe mu gihe kingana n'imyaka 10. Amerika igura ibikoresho bya gisirikare, yubaka ubutasi muri Mossad hariya muri Israel. Maze ko nyine Mossad ari ubutasi bwa Israel kandi ari ubufatwa nk'ubutasi bwa mbere cyangwa se ubutasi bukomeye cyane kuri iyi si, nubwo kugeza ubu benshi bavuga ko hari ubundi butasi bwagiye buzamuka nk'ubw'Uburusiya, kuko nk'Uburusiya kurigeza ubu muri iyi ntambara iri kuba ihanganishije Israel na Amerika, ihanganishije Israel bafatanyije na Amerika bahanganye na Iran. Bivuga ko Uburusiya aribwo buri gutanga amakuru y'aho ibirindiro za ambasade n'ibindi bikorwa bya Amerika biherereye, kugira ngo Iran ibiraseho mu buryo bukomeye cyane, ndetse bikaba kandi byaragiye bitanga nk'umusaruro, niko twavuga, kubera ko Iran ahenshi imaze kugenda iharasa. Mwarabyumvise za Kuwait, mwarabyumvise za Arabia Saudite, mwarabyumvise za Iraq, aho ngaho turi kuvuga. Aho hose rero Iran yagiye iharasa ibisasu kandi biremereye cyane. Hanyuma ibyo rero ubundi intambara nyine nacyo wenda nabanza kuvugaho nuko iri kugenda yaguka ijya mu bihugu byinshi, kuko nkuko Iran iri kurasa muri ibyo bihugu aho Amerika ifite ibirindiro cyangwa se ubwirinzi, ni nako Israel nayo iri kurasa mu bihugu ikeka yuko Iran ifiteyo inshuti. Nk'ubu ngubu muri Liban iri kurarasa bikomeye cyane ishakayo umutwe yitwa Hezbollah, ukekaho kuba wabukorana na leta ya Iran. Uyu mutwe rero ukaba nawo ari umutwe ukomeye cyane mu mitwe ihanganye, kandi nawo ukaba wakunze gushigisha Israel nk'uko Hamas nayo yabigenje, nubwo kugeza ubona yuko Israel Hamas yo twavuga ko intego igenda igeraho yo guca intege uyu mutwe wa Hamas wahariya muri kariya gace. Hanyuma ubwo rero nicyo twavuga aho ngaho kugeza ubu ibigendanye no gushwana kwa Trump ndetse n'umuyobozi wamaze kwegura uyu nguyu, aho yagaragaje ko nubwo Perezida Trump yafashe icyemezo cyo gushoza intambara kuri Iran, nta kigaragaza ko Tehran cyangwa se Iran yari ifite umugambi wo guhungabanya umutekano w'abanyamerika. Kugeza ubu ntacyo Trump arabitangazaho. Ni umugabo ukunze kugira ibyo avuga kandi atari pfana, turavuga Trump nyine, ariko kugeza ubu ntacyo aravuga kuri Kenti weguye ku nshingano, avuga ko atifatanyije nawe mu gushoza intambara ku gihugu cya Iran. Rero nk'uko bigaragara Amerika yatangije iyi ntambara ibishingiye ku busabe bwa Israel na Amerika n'abanyamerika bakorana nayo bafite imbaraga zo kumvisha umukuru w'igihugu ko cyari icyemezo gikwiye. Aha rero uyu nguyu Kenti akaba yagize ati, shingiye ku mutima nama wanjye ntabwo nshyigikiye intambara yo muri Iran. Iran ntiyariteje ikibazo cya vuba ku gihugu cyacu, kandi bigaragara ko iyi ntambara nta cyiza igomba kuzanira uruhande rwa Amerika. Ku rundi ruhande rero Israel yigatangaza ko kugeza ubu ngubu nayo ikomeje ibitero byayo kandi ko yishimiye kuba iri gufatanya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubundi Amerika yabanje kwitarutsa ivuga yuko itari ku ruhande rwa Iran, itari ku ruhande rwa Israel nyine, ariko kugeza ubu ngubu ubona yuko yeruye ndetse yamaze kujya mu ntambara neza cyane. Kugeza ubu rero amasasu arakomeje kumvikana mu bice bitandukanye, haba ku ruhande rwa Tel Aviv, ndavuga nyine muri Israel aturutse muri Iran, haba ku ruhande rwa Iran naho hakomeje kugenda haraswa, ngo ni Tehran Israel harasa bikomeye cyane ifatanyije na Amerika. Ariko ikindi cyajemo nanone gikomeje kugenda kivugisha
ushakisha benshi ni umuhora witwa Hormuz. Ahangaha kikaba ari icyambu gitwara ibikomoka kuri peteroli byinshi cyane ku buryo yihariye 20% ku isi yose. Icyo cyambu nyine cyariye 20% kurusha ibindi byambu byose, cyangwa se uwo muhora wihariye 20% kurusha za Canal de Suez ahandi hatandukanye hose. Ahangaho niho hambutswa byinshi bikomoka kuri peteroli. Aha rero uyu muhora Amerika irakubita urutoki ku rundi iwushaka. Kugeza ubu rero bikavuga ko Iran ifite uruhande yahafunze. Ibyo byose rero kugeza ubu Amerika aho ngo yahitabaje iri kwitabaza ibindi bihugu, ariko byinshi muri byo bikamutera utwatsi bivuga ko bitifatanyije nawe mu kuba yafata uyu muhora. Rero Amerika irashakisha uburyo ki yafata uyu muhora kugira ngo ikumire Iran mu musaruro ibona kubikomoka kuri peteroli na gaz. Ariko ahangaha Iran nayo ikaba iri kurwana hasi hejuru kugira ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibitagera kuri iyo ntego, nubwo intego ya mbere yo yayigezeho yo kwivugana abayobozi bakuru mu butegetsi bwa Iran, yo kuba nyine nk'umuyobozi w'ikirenga baramwishe, bakica minisitiri w'ingabo, bakica abandi bayobozi batandukanye, kugeza nubwo mu ijoro rya ku munsi w'ejo nabwo bivuganye umuyobozi ushinzwe umutekano, cyangwa se nyine umunyamabanga mukuru ushinzwe umutekano hariya muri leta ya Iran. Kugeza ubu rero imirwano irakomeje, intambara irakomeje cyane, ndetse ibihugu bindi ku isi byatangiye kuyivangamo nyine nkuko nabikubwiye. Nko ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari bya nk'Ubwongereza, hari nk'Ubufaransa bwanavuze ko bugiye gufasha Amerika bukohereza ingabo hariya kuri uwo muhora wa Hormuz. Ubwongereza nabwo bwatangaje inkunga butanga, ndetse za Ukraine nazo zirigaragaza ko ziri ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nubwo Amerika yavuze ko ntacyo babona Ukraine yabafasha kubera ko ntibarusha intwaro, ntibarusha ubushobozi, ntibarusha ingabo zikomeye. Ariko Ukraine yo yari yavuze ko icyo ishaka gufasha Amerika na Israel atari ugutanga ibikoresho cyangwa se ikindi, ahubwo ko yifuza ko bayiha ibyangombwa nk'ibikoresho n'ibindi kugira ngo ibye muri uru rugamba nayo ibe yabafasha. Hanyuma rero kugeza ubu ngubu Uburusiya nabwo ku ruhande rundi n'Ubushinwa nibyo bigaragara cyane ku ruhande rwa Iran, ariko amakuru agaragaza ko hari n'ibindi bihugu cyane cyane bya Kisilamu bishingiye nyine ku idini ya Isilamu nabyo bishyigikiye Iran ku buryo ari byo biyiha ibikoresho bihambaye. Kuko nkuko kumubwira kugeza ubu ngubu nk'igihe nka Misiri yarashe hariya muri Iraq bagambiriye nyine ambasade ya Amerika, ni misile zikomeye cyane, zimwe zirasa kuri dogere cyangwa se dogere Celsius irenga 100. Ni ukuvuga ngo ni ubushyuhe, irasa ubushyuhe ku buryo umuntu wese adashobora kubwihanganira, ku buryo kugira ngo ubeho aho hantu harashwe niyo byaba bitakugezeho bigoye cyane kuba warokoka cyangwa se utapfa. Nuko rero byifasha hariya mu burasirazuba bwo hagati, cyangwa se muri intambara ikomeje guhanganisha Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifatanyije na Israel bahanganye na Iran. Muri make inkuru twavuga ko isa naho ari nshya iri kuvugwa, nuko kugeza ubu Iran yarashe bikomeye cyane kuri ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika hariya muri Iraq. Ariko nanone Iran ikaba yemeje noneho bidasubirwaho urupfu rw'umuyobozi nyine ushinzwe umutekano hariya muri Iran, ikaba yashyize ikabyemera. Birumvikana ko rero leta mu butegetsi bwa Iran bukomeje gushegishwa cyane n'ibitero bituruka ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Israel. Benshi baribaza bati se iyi ntambara irakomeza? Ese Amerika iremera kujya mu biganiro na Iran? Iran yo yabiteye utwatsi mu minsi ishize, ivuga ko nta mbabazi iri gusaba Amerika, kandi ko ititeguye guhagarika intambara bishingiye kuri Amerika. Ntabwo muri make nyine yifuza gupfukamira Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngizarwana, kuko yavugaga ko batangaje ko bafite ubushobozi bwo kurwana amezi 6 isasu rivuze ubuha hasi hejuru umuriro waka nta guhagarara. Banavuga ko imyaka myinshi yashira intambara irwanwa buhoro buhoro, bityo ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite uburyo zibeshya ko Iran ngaragafu k'imvugo rimwe. Ariko n'ubundi arabavuga yuko uburyo Amerika yariteze yuko iyi ntambara izarangiramo, yari igiye kuyirwana mu minsi 2 cyangwa 3 ikaba yahagaze, cyangwa se Iran yamanitse amaboko yatinya. Ariko urabona yuko bisa naho Iran nayo yibereye ibamba. Nuko rero bimeze mu burasirazuba bwo hagati. Turakomeza kugenda tubamenyera amakuru atandukanye akomeje kugenda avugwa buhoro buhoro, intambwe ku ntambwe uko byifashe. Nyine twa Isaac neza kuri uyu muyoboro. Mudufashe rwose mukore subscribe, mukande like, mukande share, munaduhe comment cyangwa se ibitekerezo kugira ngo tugire byinshi tugenda twunguka mu byo tubategura cyangwa se mu byo tubagezaho. Imana ibarinde.